komiro nama vunja niko bajya vuma umuntu yarekuwe n'urukiko amaze kurekurwa n'urukiko urukiko rurebye rusanga ntabye ibyaha aregwa rwose rubitesha agaciro ariko rukavuga ruti azajya none nyuma umurenge ntiwashirwa akirekurwa umuyobozi w'umurenge ahita amukubita mu modoka n'abaki byose nayo ingabo ze babamujyanye kumushyira muri transit center bajye kumufunga kubera wazi ikintu kinatangaje aha ngaha ngo niko mbwira umuyobozi wo mu karere ngo imikorere y'urukiko n'imikorere ya transit center ngo biratandukanye kandi byararekuriwe n'urukiko nibyo ngiye gufatirwa ajyanwa uzibaza hano umuyobozi azagenda yifata maze abaturage bate dore ni muzee ati darabara bari gukora nawe muzee muzee ni utazi koroganiza ibyo cyangwa ni utazi biri kubera aho ngaho arewe ko amenya se byano batetse cyangwa bagenda mu ngo za nibo bananiwe kumenya ibintu biri public nk'ibyo ngibyo dufite ibibaza hano umuntu aragenda akajyana kagashaka kumva ko yajya ewe reka ibintu tuze kubigarukaho neza mu inkuru yacu bakunzi bacu bakunzi b'urugo rwacu kwiganza kuri tsinda mwese aho muri hose twongeye kubasuhuza mukomere cyane bantu mwibereye mu Rwanda hano ndabashuhuje abanywanyi banjye mu ntara zinyuranye hano mu Rwanda mujyi wa Kigali mwese mbaye ikaze hano mu kiganiro ntibagiye n'abanyarwanda bari hirya no hino ku isi mwese mukomere cyane abari mu makamyo abateye intambwe kugera mu makamyo n'abakiri mu makarito mutarazamuka mutarabona mutaragera kuri permingo de conduire mwese mukomere cyane twimanukiro tujano mu Rwanda tugiye guhera ku nkuru y'ubutabera ariko ishekeje ntimumbabare ntimuseke kuko ibyo mu Rwanda bisigaye ari byo gusa ibintu byo kubabara hari uhomye kubabara barava kugira agahinda siko guhora urira no kugira ibyishimo si byo guhora useka ariko ibyo biteye agahinda bya bintu njye nkunda kuvuga nti mu Rwanda ibintu ukuntu ubona bimeze wagira ngo nka prefect nka ntuza buri muyobozi mudugudu abari ahantu buri abaturage bo mu cyaro baragowe wehe abaturage bo mu cyaro uzare mu cyaro buri nk'ikigali ikigali haba mabura burizo kubera ko buri ya kigali ni ijisho ryose abanyamahanga babagenda n'abantu b'ikigali gahora baba bari civilize nubwo nyine haba amagorwa menshi n'ibibazo bigiye bihari ariko mu cyaro byo kubera nta jisho rya kamera riba rihari nta muturage uzakora smartphone abati ngone umbwira uzare ibintu bakoreya nk'abazungu za Kigali bahagaze kubikano cyangwa se abandi bantu bo bafashe none umbwira uri mu cyaro ko bigenda atazabasha kujya kurega uyobora wica gakiza ari mu dugudu ari mutwara sibo ari umukuru w'akagari hahandi umunyamakuru azajya umunyamakuru bakenda kumucamo mwigeze kubona ari kigana na histis na tanze mvuga abaturage ikintu bari guhunga mu byukuri iki kiganiro nubwo nagikoze abantu hari intore zaje ngo ndigukabya ngo ndavuga ko abanyarwanda bari guhunga zimwe zerekana uburyo ibyo ntagakwiriye kubivuga ngo abanyarwanda bahunga ngo koko twibereye neza ngo tumeze neza ngo umeze neza ariko navuze ko ari abanyarwanda bari guhunga abanyarwanda bari guhunga ndawe ntago uri guhunga abandi bari guhunga n'ibinyamakuru byano byabyanditse uzajya kuri radio TV 10 radio 1 n'izindi radio nyinshi bindi binyuranye ibinyamakuru bigiye binyuranye biri kwerekana uburyo ari kubari guhunga kubera ubukene kubera inzara kubera imbuto babahaye mbi iyo turaza kubigaruka no turaza ku butabera byo nkubwira nti buri muyobozi afata ahantu niba barabahaye monopoli bati wowe niba ufashe segiteri cyangwa ufasha karere uzakagira kawe ku buryo uzajya ukora ibinyuranye n'ibyawe ibiri anticonstitutionnel ibiri legal uzikorera ibyo ushaka kuko ukibaza urwego rw'igihugu umutwe ni wowe igihugu ni gute umuyobozi yikora ibyo yishakiye kandi ngo ufite igihugu ariko ibintu ukabona ni bya bintu uzasanga uti mu Rwanda amategeko ari yanditse mu bitabo ariko ntacyo vuze Nyanza umugabo arakekaho kwiyicira umwana ku mpamvu zidasobanutse si inkuru nashaga inkuru ivuga yuko barekuye uyu muntu bamara kumurekura agahita ntoza bagahita bamufata Ewewe mirwano hagati ya Mouvertura n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo FARDC yongeye kubura mu gace ka Sake bo aho nashaka kugira ngo niteho cyane cyane ni hano kuri uyu muntu barekuye bamara kumurekura aho kanya bagahita bamucakira ngo banyuzwe ngo n'icyemezo cy'urukiko bagahita bamujyana muri bya bigo by'inzererezi ni hano hepfo rero igitarama aho bita mu karere ka Muhanga umuryango we wasiragiye
wasirisimbye rwose uravuga uti ibi bintu nibishoboka ahantu ntabwo ibi bintu byumvikana umuntu rukiko rumugize umwere none ngo ntimunyuzweho bahita nibyaba ndavuga ngo ibi bigo bita ibigo by'inzererezi ni ibigo bya munyumvishirize kuko nanga bita bikwereka ko nko kuyu umuntu abona ko bashaka ikintu bagamije ari ukumvisha twabonye abaturage bagenda bavuga bati umuyobozi uramwima ku icupa agahita agushyira kuri liste y'abantu bagomba kujya mu kigo cy'inzererezi twabonye igitaramo umugabo witana Rubere wajyanywe mu kigo cy'inzererezi ngo bari kwibaza ngo aho akura icupa ngo kucyanywa adakora ngo babona ngo yirwa mu rugo ariko ngo akanywa icupa ngo niyagiye ngo kuvugira kuri telefoni ngo ajya kure yabo ubundi abaje kuko niwe wabaje kubwira ashaka kukubwira yakubwira ngo ntabwo abegera ok twize rero muhanga urukiko rwarekuye umuturage ahita ajyanwa mu nzererezi urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye ruherereye mu karere ka Muhanga rwarekuye umugabo witwa Minani Evariste alias Nyatura niko bamwita ntabwo ari mayimaya ariko ni alias Nyatura burashoboye kuba Nyatura ariko ubuyobozi bw'umurenge bumujyana mu kigo cy'inzererezi urumva urukiko rwamurekuye ubuyobozi bita mujyana mu kigo cy'inzererezi amakuru avuga ko kuwa 26 Gashyantare uyu mwaka aribwo uru rukiko rwafashe iki cyemezo nyuma yo gusanga nta mpamvu zikomeye zihari zatuma akekwaho gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ubujura bufite bavuga ko afite yakoresheje undi imibonano mpuzabitsina ubujura bufite impamvu nkomeza cyaha kwanga kwitaba ubugenzacyaha kandi nta mpamvu zihari zatuma akurikiranwa afunze rutegeka ko ahita arekurwa agakomeza gukurikirana adafunzwe bagomba kumukurikirana ari hanze rero inzego z'ibanze zo zavugaga ko zitanyuzwe n'iki cyemezo ziri buhite zijya kumwigororera tikuwe no kuba mu kintu bita itegeko hano mu Rwanda itegeko rihari ni itegeko riri mu mitwe y'abayobozi iby'urukiko iby'amategeko nta kintu bivuga inteko ishinga amategeko ishatse yahita isezera ikavuga yuko ibintu bigiye gukorwa na Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu bigakorwa n'inzego z'umutekano abacamanza bose bakagomba kwegura bakavuga kubera ko bari kubahiriza amategeko baka ibindi byose bakabyihorera ubwo ni ukuvuga ko icyo bita Minisiteri igendanye n'amategeko cyangwa se igene ibyo ngiyo bagomba kugira iyo bitiye ubutabera igomba guhita ivuga iti n'ibyacu byose bagahita babyihorera bakabivamo agasigara akora inzego z'umutekano igisirikare igipolisi daso irondo n'ibiki byose bakajya bahana bakoresheje igitabo cyabo cy'amategeko bishyiriyeho aho kandi urakumva inzego z'ibanze rero zo zavuga ko zitanyuzwe n'iki cyemezo ziri buhite zimujyana kumwigororera uri kumva ibi rero bishimangirwa n'umugore wa Minani witwa Ingabire Josiane ahavuga ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhanga akirekurwa yahise ajyanwa mu modoka ye bityo ko ari akarengane ibi bishimangirwa n'umugore we wa Minani witwa Ingabire aho avuga ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhanga akirekurwa yahise amujyana mu modoka ye bityo ko ari akarengane urumva umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge urukiko rwamurekuye ikimara kumurekura umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge umurenge ibyo mbabwira ni umurenge ufite imbaraga wajye umurenge urica ugakiza ushatse waza ukagufata neza ukagira pomba aferi zikarangira amategeko nta kintu avuze uzumva abanyarwanda se ntibakugigagura cyangwa bakagira gute hano nibyo nkubwira ngo buri rwego ruba rusa naho rwifitiye monopole yarwo cyangwa wagira ngo barurugabiye bati genda ukora ibyo ushaka buriya ni ukuvuga ngo umurenge ntabwo uzi icyo bita kujurira niba ari wowe wareze wagombaga kujurira ukajurira icyo cyemezo buri cyemezo cy'urukiko urukiko rwakurenganya rwagira rute iyo uri imbere y'umucamanza umucamanza cyakora ashobora kurenganya bikagaragara bigaca mu zindi rakuruse kugeza ubwo umucamanza ashobora no kwirukanwa ariko ubundi aha ni ikintu gitangaje cyane ibi tujya tubivuga wenda nko kubopoza kubera ko biba ari impamvu za politike ariko kubona hagati y'inzego ubwazo zishyirwaho na FPR ishyaka riri ku butegetsi hari ijwi umurenge niwe barushyiraho
ari ubucama abacamanza nibo babashyira nibo bashyiraho izo nzego zose zigera kuri ministeri y'ubutegetsi w'igihugu izo mbega ni system yo ngiyo none ubwazo zikaba arizo ziza kuvuguruzanya kuri icyo gikorwa ni nkuko bavuga ngo opposition bafunze umuntu none hita yigaragabije kumubohoza none rero gitufumurenge mu none rero aramubwira aravuga ati uwo mudamu aravuga ati ati ntitubizi niba aribo bafite uburenganzira kurusha urukiko rwabarekuye afata nono abaje rero kumufata barimo na gitifu murenge mu gitondo yampamagaye ambwira ko tugomba kubikurikirana kuko harimo n'inkoni ari gukubitwa urumva ngo yarari gukubitwa nyine ngo harimo n'inkoni rwose nono yo minani rero tuye mu kagari kanyinya yafashwe aregwa imyitwarire ndetse ko yabanje gushindwa gucukura amabuye adafite icyangombwa nyuma rero kandi ngo habonetse umugore watanze ikirego uri kumva ngo bamureze ko ngo imyitwarire mibi ngo ndetse ngo ashindwa no gucukura amabuye adafite icyangombwa amabuye arayandera ariko urumva ko ibuye rikomeye hano mu Rwanda ugufata uri cukura nuko kujyana ariko nyuma bikazagukuriramo ibindi urukiko rwo ntirwabonye ibimenyetso nyuma rero kandi ngo habonetse umugore watanze ikirego amurega kumukoresha imibonano ku gahato no kumwiba amafaranga 1,325 urwego rw'ubugenzacyaha rero rumuhamagaje ngo ntiyitaba yaje gukurikiranwa n'ubushinjacyaha ariko urukiko ruza kwemeza ko yakurikiranwa adafunze none rero ubuyobozi wungirije w'akarere ka Muhanga ushinzwe imibereho myiza y'abaturage unashinzwe komite ihitamo abaguma transit centers kia umugabo Gilbert yabwiye umunyamakuru wa radio TV waniko imikorere n'amabwiriza bigenga transit center n'inkiko si bimwe uri kubyumva uri kumva Rwanda umuntu afuye muri gereza amaze kuva muri gereza urukiko rumurekuye yagomba gufungwa urukiko ramurekuye ariko imikorere igenga ibigo transit center si kimwe n'inkiko kandi bamujyaniye icyaha ya cyemejwe n'amategeko ko atari icyaha yuko arengana none batizize tumujyana muri transit bumvise ko transit center zinyura ari illegal zinyuranyije n'amategeko amategeko yemeje ko umuntu ari umwere ariko kuri mayor ushinzwe transit center kuri abo bantu bashinzwe ko umuntu agomba kujyanwa mu izo transit center bo barabona ko umuntu atari umwere n'ubwo urukiko rwamugeze umwere kubera ko bafite agenda cache bafite ikitabo kiri munsi y'ameza bubura iyo umuntu n'ubwo yari umwere gute bakaba bamutere bakamujyana muri transit center abaturage bavuga ko batumva ukuntu urukiko rurekura umuturage ariko ubuyobozi bukamujyana muri transit center izi transit center ni ibiki ibintu rero ibintu biteye isoni mwakabyaramwe mujye mukurikira ibi bintu biteye isoni iki gihugu hantu kiri kugana na uhazi na uzahana iki gihugu kiri kugana n'ibi bintu bimeze gutyo ni ukuvuga ngo niba se bavuga uti FPL irimo ibice bingahe ubutegetsi bw'igihugu burimo FPL niyo buriya kuko niyo ifagose itaburiya andi mashyaka yose niyo yiganje ugiye kumbwira ngo ni bangahe cyangwa se ni ikigero byose nibirengeje ijanisha niyo buryo ibifi nono harimo ibice bingahe ku buryo buri gice kiko igice gifite inki ariko twe tuzishyiraho ibi ngibi ibyo bigenwa nandi ese ubundi transit center ni igiki kuki baryita yuko ngo aho bajyanye ngo abantu ngo ni abantu ba umuntu yananiranye cyangwa se yisha amategeko haba hari ubwo bucamanza ibigo bya transit center ni ibyunganira abakoze ibyaha ni ibyunganira inkiko gereza yabwe mu Rwanda igihugu cyose uzasanga ari gereza gusa ariko akaba gereza no zirenze gereza gufata umuntu bakabujya kumufunga nta wamuciriye urubanza umuntu bakamufunga amezi umwaka ingahe nta rukiko rwamuciriye urubanza ngo nokujyamo hariya gusa kuri munyumvishirize none ibi ngibyo bibaye n'agahomamunwa kugira ngo umuntu abe yaravuye mu rukiko rumaze kubona ko nta cyaha aregwa nirurangiza ruhite rumufata pa rumujyane muri gereza rumujyane muri bya bigo ngo ngorora muco abagiye kugororuhe muco kandi urukiko rubona abantu bize amategeko
Nono rero hano reka tunyura muri commentaire gato hano haravuga bahita kwizeriza karavuga ati dora gasuzuguru hano ndabona ndi kumuseke bamweretse ko ubutabe ubutara bwikoresha abiryozwe Prote gasora aravuga ati mukaryangire iri mu kazi nyine umunkanyagire mu kazi nyine wa moro Theodette ibanga abanyarwanda tugendana n'abanyamahanga ryarabayobeye iyo no bitwa moro Theodette aba n'abanyarwanda ejo bone ngo mutore ngo amadepite ngo mutore FPR ngo ewe we kandi abantu ntago muba muzi byari ariko harabajye bavuga ngo baba ngo bari gutobera muzehe niko abanyarwanda bazi icyo kintu bose ngo muzehe akora neza ngo ikibazo naba mutobera ariko reka mbabaze muhanga bafunze umuntu kitifu w'umurenge afunze umuntu amategeko yarekuye uwo nguwo kuva yakoze bitari byo ari gutobera muzehe tujye rutsiro abaturage bari guhunga rubava abaturage bari guhunga kubera ko babahaye imbuto mbi bamara kubaha imbuto mbi inzara ikabica batera bikagakomera bari guhunga ababikoze kuko batanga imbuto mbi cyangwa se abagoronome n'abaki byose yabutabo ngabo rwose bari gukora nabi n'abatobera muzehe urumva aho uzajya hose mu gihugu na ese mu muzehe ushyiraho abantu bamutobera bo guhitamo abadatoba byo birananiranye ari bya bindi tuvuga tuti ikibazo none se neka mubaza abo bantu nabigaragambya kuri muzehe aho muzehe bavuga nabamwigaragambya niyo abantu bose uzasanga mu gihugu ahantu henshi bigenda bipfa mu buryo ubuze ushobora kumbwira gute ukuntu akarere kataza amategeko kavuga ngo transit sentence ifite amategeko zigenderaho n'inkiko zikagira amategeko zigenderaho umuntu yarekuwe n'urukiko ariko mujyanye ku byaha nk'ibyo urukiko rwamurekuriye bagiye kumufunga ntumbwire noneho rero ngo abone ngo nabatobera muzehe koko niba igihugu kiri kugutobera bishatse kuvuga ko ari abantu ni ukwigaragambya kuri muzehe tubivuge ni uko mwigaragambyaho ni ugushaka kumurangisha abaturage se nuko mukorera ntuza se gushaka kumwegezaho cyangwa kugira ngo barebe ko byagenda gute yarabwenge ibyo ngibyo ntago byumvikana ariko so muzehe niwe utabireba niwe utareba ko ibintu biri kuyogera ashyira abantu bakagenda bapfa ibyo ngibyo rero byose duhita tuvuga tuti si ikibazo ni sisiteme yose ifite ikibazo duhita duhera deho amba demba deba aho tukavuga tuti ibi ikibazo kivuka hano ku buryo bwose hano tumvise ikibazo cy'abantu barenganye tumvise ikibazo cy'ibura ry'imbuto kubera politiki yahindutse abo bose ibyo byose byose iki ni ukuvuga ngo iyo ibibazo bihora biyirepeta umwaka umwe w'ibiri itatu yine ingahe none abo ngabo rero ya mutuvuze uti dore ikibazo cy'umutekano mu Rwanda dore abantu bari niba bagusimbukana bagatangira kukwataka baza bagushinyikiye bakanuye amaso bati dore umwanzi w'igihugu dore iki ese mwibwira ko abaturage muba muri gukorera ibyo ngibyo byo bo nta bwenge baba bafite ntibaba batekereza se ntibaba babona ko muri kubahohotera ntimurangiza ahubwo njye mbona abanyarwanda ni abantu beza ibindi bihugu zumve bazamura umugati ari umugati kandi abantu bari babayeho neza ukabona abaturage ibintu bihindutse ukundi kuntu ukabona abaturage berekanye ko ibyo bintu batabyishimiye ariko mu Rwanda baraza aho kurandurira imyaka umuturage ati yo bari gutobera muzehe bakaza gusenyera inzu bari gutobera muzehe nibyo ngibyo ndo nibyo bagize urakora mwami ariko mwami ntiyicayica rubanda uretse ko umugani ngiye ntajyana nawemera umwami ntiyicayica rubanda umwami nawe atashyigikiye ko rubanda rwica nawe adashyigikiye ko rubanda rwica nawe yakwica rubanda kugira ngo rutajya rumwicira abatari mu makosa cyangwa batagenewe kwica umwami niko yahagombye gukora ngewe umugani rwose ni umwami rero abo bica agaceceka sinzi ukuntu twabyita ubwo ni mwebwe komantere zanyu ziba ziri aho ngaho noneho rero hari uwo bita Ntakiruta Imana Eulade aravuga ati ubutabera bwo mu gikari bwasanze kimihurura bwasanze kimuhama azizi rero Abuduru Dadlakimana aravuga ni rwo Rwanda dusigaranyemo nyine kuko uwamubijyanye mu rukiko yabonye ntacyo bamutwaye ahitamo ko mwifungira da buriya basanga gitifu yabigizemo uruhare
ati sha bagiye mu binombe sha yagiye mu biromba kuramwa amabuye yayariye yageze gutaho ahubwo bagomba aho kugeza kugira bafungu bagomba no gushakisha uburyo umucamanza niba ko yari yakoresheje ibintu bitari byo bagashaka uburyo umucamanza yavaho niba ari we wakoze ibintu akarekura umuntu wagomba gufungwa. Umuturage ku isonga wabita Theogene w'imbabazi Howell muhirwe rero Ferse navuga ati amazing kuri nziza sana ubwo se iyo sirutswa ntayirimo koko GPC bomana ibi bintu nakumiro pe Vincent rero Bravich rwo munyumvishirize iri hanze aha izarikora haba kubaho n'urubera ariko man aha nzaba ndora niko yivugira ati nzaba ndora n'umwana w'umunyarwanda aho ngaho ni mu karere ka Muhanga intara ya Majyepfo uwo bita bakunze kwita Nyatura cyangwa se Minani Evariste Arias Nyatura niwe bajyanye mu nzererezi nyuma yuko ingoro y'ubukiko y'ubutabera urukiko rw'ibanze rwa Nyamabuye rwari rumaze kumubwira ati nta byaha icyo bita ubundi iyo bagiye kubona abo bantu icyo bita les indices sérieux de culpabilité ibimenyetso bikomeye ndakuka biguhamya icyaha ni ukuvuga ufite ibimenyetso bifatika barebye babona nta bimenyetso abamurega batanze bityo urukiko ruravuga ruti uyu muntu nta mpamvu yo kugira ngo aburane ari muri gereza ahubwo azajya aburana ari hanze ibi uko rero ubwo rero nibiramuka bimufashe nuko nguko nyine bizaba bimucakiye ntibitamucakira sava azavuga bati Imana ishimwe cyane ibintu ni sawa sawa ati baratobera muzehe nibyo nakunje kwibaza abaturage barimo barakorera cyangwa z'abayobozi barimo barakorera barimo barakorera mu nkokora muzeho cyangwa barimo bari kubikora barabwenge barimo baramwangisha abaturage barimo barashaka kumwegezayo rwigeze kuko ntago ushobora kumva ukuntu ahantu hose uzajya wenda wumva ibibazo biva ariko ku muturage bakagenda bati umuturage rwose ati ikibazo n'uyu mutura ati ikibazo n'abayobozi naho aba ehe twitonde cyane. None rero twigarukira ngo twa twibereye mu ntara y'Amajyepfo twizamukira no Burera. Burera bimeze bitera iki kintu ndi kubona ryari n'igiki mu murengero wa Kinyaga wa Kinyaba ba mu karere ka Burera hari abahinzi bishyuye amafaranga muri tubura bagura imbuto y'ibigori ihinga y'ibigori rinda rirangira badahawe imbuto baguze ndetse n'amafaranga ntibayasubizwa kugeza ubu ngubu. Wabyumvise niba mutumva turasubiramo birakaze abantu baragowe twitwa bajyaga numva muri gereza abanyururu bajyaga baririmba ubavuga karengane bahorana nabo bajyaga hari n'ibindi ngo twaragowe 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 mano dutabare no kuvuga ngo bavugaga bati hari ahantu twageze usanga nk'abanyururu ari nk'abari bari pese kavuga bati pese karimwe abanyururu bagera ngo mu 2022 ingahe ni kwapakiye ngo no mu masarane ngo babone indege iciye hejuru bati bagasamurirwe boze ngo twarenganye twarenganye ngo bare ko ari umuzungu wabumva. Nuko vana rero akarengane n'ibyago iri mu bantu abantu bafite agahinda kenshi twigarukire mu murenge wa Kinyababa Kinyababa cyangwa se Kinyababa sinzi ho mu karere ka Burera. Burera ho ribibazo Burera ni handi wumvise basenyeye umuturage inzu bamara bari kubwira umuturage wa musenyeri ngo senye taje kare kare ka Burera kuko naho gusenyesha umuturage taje nkaho mu bakwishimye uko babonye umuturage uteye imbere ku buryo agera kuri taje barimo baramusenyesha taje we nguri mu manegeka kandi atuye uruhare rw'akagara kagari ni kayimutse ya manegeka ngo ahubake inzu ngufiya. None se ni ngufiya iyo ngufiya yo ntiyaba mu manegeka ni ndende se iri ndende mu manegeka gutari indege izayicaho ngaho cyangwa insinga z'amashanyarazi zizazigira ku buryo itagomba kuzigeraho amanegeka ashingiye ku kingo ni twa ruhurura dutoya ngo turi ngo mbere ngo ari imiferege y'amazi bazayiyoboye se neza bakayubakira. Burera ni hahandi uzasanga abaturage bari mu kaga gakomeye baba randuza amasaka kandi babwira bati ibintu tume ati tukeneye guhinga amasaka kubera ko hari ikintu atumana iyo bintu z'inkuru twagiye tuzigaruka ariko ngo mu murenge wa Kinyababa aho mu karere ka Burera hari abahinzi bishyuye amafaranga muri tubura bagura imbuto y'ibigori ihinga ry'ibigori ririnda
rirangira badataha badahawe imbuto baguze ndetse n'amafaranga ntibahawe imbuto ntibanasubijwe n'amafaranga batanze kugeza uyu munsi ku itariki 29 z'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2024 ariko we mwari muzi ko none 29 umuntu wagize birthday none itariki burya nimbona ari karimo 29 izongera kuba muri mwaka w'2008 wagiye guca imyaka 4 2025 2026 2028 niho tuzongera kubona imyaka itatu igiye gucamo niho tuzongera kubona itariki iminsi 29 y'ukwezi haho ibyo mwari mwubize no kuvuga ngo yo ku itariki 29 kugeza iyi saha barategereje ko baraguze bategereza ko babahereza ayo mafaranga baraheba bategereza ko babaha n'imbuto baraheba nibarangiza ngo mu Rwanda abantu bari gusuhuka bari guhunga bahunga inzara ibi byose se bizaba biterwa n'iki n'aba bayobozi biterwa n'iyi system umuntu wo kwagera utamuhaye utaguhaye imbuto yapfuye itazamera anayikwime akwime n'amafaranga koko ariko baturage mwabwiye abayobozi banyu muti twebwe dukeneye kugaruka kuri gakondo tuzibikira imbuto ubundi iyo mbuto mujya kugura mwakwiza uburyo namwe mutubura nkuko kera twatuburaga tugahinga kandi imyaka ikera ko ari mwebwe mugiye n'amategeko mwarane yuko amategeko muyagenda mukaba ari mwebwe mubabwiye muti aya mategeko muri kuduha niba umuntu muzi ko abime mu muha amafaranga akayabima mukaba muzi ko guhaye imbuto rimwe kabiri yanga kumera mukabona nta kintu biri kumara mwababwiye muti ibi bintu biragoranye muti murabona byago muyobwe muti turabona byagoranye pe ntabwo byoroshye nuko rero reka twiyizire hano iyi nkuru ya TV1 nanone hano hari inkuru ndi kubona umuryango wa Minani Variste hano twahavuye Minani Variste afungurwa tariki ahangaye ndabona ari inkuru ya TV1 nayo yayishyizeho ino nkuru ya hano ukuntu uyu muntu byamugendekeye ariko ahantu sinzi ukuntu biri bugende aho kubona na meya ajye kuvuga ibyo we urumva ko ibintu bitoroshye TV1 abaturage barabivuga bikira se basinda ati hano biragaragara ko ziriya transit center zirenganya abantu pe niba bazifungiramo n'umuntu urukiko rwarekuye ubuse azakurirwa gute ko urukiko rwanzuye ko azakurirundanwa ari hanze ngaho mbwira gukurikiranwa ari hanze kandi agomba kwitaba ubushinjacyaha zitaba ubushinjacyaha ari muri transit center baba bamushyiriyeho ibihano uyu ntuzi uburyo agomba kwitaba niba bamurekuye by'agateganyo kandi bahise bamushyira muri transit center bajye kumuhishamo bakubitaguye bagire gute ejo bundi urukiko ruzavuga ruti twaramubuze ntabwo yitabiye ku gihe Sebasindi rangira aratavuga ati ndi kumva nubundi nta butabera azaba ari guhabwa pe hano bobo aravuga ati igihe cyo kuburana nikigera azasohoka ajye kuburana bibaho noneho bita Ferdinand Isaac Sonny none aravuga kize gisaranse arebe ikintu yakora aba bagabo bo mu nzego zibanze ibyabo ni amarangamutima gusa ariko iyo bavuga ngo hize gisaranse nibyabo ni twavugaga abantu bose bati muzehe ngaho nubo barengeranye imihati abagize gute ngo ibibazo bazakemura ategereza ko biza ngewe ndi perezida ngasanga ibintu bimeze gutyo mubanze mubyumve ngajya hano ngasanga ubwo se waba uri umuyobozi uri gukora iki ku buryo uzamamagara ukamamagara n'uko wagiranye umugabo azagirana n'umugore ikibazo ko muzakinira ko perezida azamanuka urukiko rwemeza ikintu rumaze kwemeza ikintu bimo umuntu icyo yemerewe n'urukiko muzategeka ko perezida azajyaho ngo akacyuha papa ubwo se perezida we yaba ari kureba iki ngira ngo hano mu Rwanda ikintu tuzi ibyo bintu yagombye no kuba bizi kuko bafite maneko zigeraho hose ibyo byose ngira ngo ziba babimaze kubitera icyumvirizo igihugu cy'u Rwanda ukuntu kingana nanjye mureba ntakoresha bije y'igihugu ntakoresha icyatsi cyabere no mu mudugudu hose narara nkimenye
uru Rwanda rwose narujya nduze naruzenguruka umunota umwe nkamenya ngo aha naha ibintu buze tumenya makuru ari uko duri gukoresha izo bije z'igihugu none wambwira gute igihugu gikoresha amamiliyari n'amamiliyari igihugu umuntu afite abajyanama afite iki byose n'iki byose afite ishyaka riri ku butegetsi rikomba gukurikirana ibyo bintu ngo ibyo bintu bari kubimenya ari we simbizi ntabwo kuko nge ntabwo mbyiyumvisha kuko ngiye mbimenya ibyinshi kandi ndafite iyo korotire y'ibyo bintu byose ndakoresha bije y'igihugu none ngo urakoresha ngo izego zirakoresha bije y'igihugu ariko ibintu ngo babyica ku bushake y'ibyo bintu byo kuzengereza abaturage no kwirwa bagira abaturage ibi bintu tubyitondere cyane kandi rwose komantereza none ya Manuel Radio cyangwa imbyabana twumvishe inkuru ibabaje bibaye byiza twazumva inkuru nziza ko abanya aba bayobozi babakoze ibi bintu bigayitse bamusimbuye aho yarafungiye icyanga n'ubwiza bwa gereza nabo bakabusogongeraho uzaba bari abantu bashobora kuzumva ejo babimuye babajyanye ahandi hantu wabimenya se wabibwirwa n'iki ku kintu kibaye kibazo buriya mu Rwanda buriya akenshi zarebe sinzi wenda hari igihe ushobora gusanga nk'umuyobozi w'umurenge runaka aho mu murenge batanaza haturuka cyangwa umuyobozi w'akagari runaka atazi ngo aturuka hehe byandi yo kugerageza petayiti rero bavuga yakora ikosa mu kagari kanaka cyangwa cy'umurenge nk'uyu ukazasanga yimuriwe ahandi cyangwa yimuriwe mu kindi kintu sisiteme yizungurukaho niyo mpamvu abantu bahora mu makosa ariko umuyobozi akora ikosa nawe akarihanirwa cyangwa kirukanwa ku kazi cyaje Claude rero akora Imana avuga ati abayobozi bashobora kuzamusimbura Imana izigaragaza none rero abakozi bo mu nzego z'ibanze bamwe na bamwe bajya baduteza ibigara hamwe ubu biraje byurire ngo bajya ngo baduteje ngo ibigara hamwe urajye kuvuga ibitera hamwe hari komaze ngo bibone ibyo byuririraho kubera ikiza wumva ko niba mwakoze amakosa mutayaza yavuga ngo yiterame ngo uzarehe kuyakora murebe hasone shimiye imana cina ravuga ndabona interamwe zaramugiye mu mutwe cyane rwose uri igicucu gusa nta kindi naho none umugabo bera isa mubwira ati nshimiye imana guhishira nibyo biranga ubutegetsi bwa Kagame kurenza o ariko na kitagira iherezo rya numva hari abahutu nabo ngo bavuga ko Habyarimana yari kinani ubu ari he mugabero berarangira ati Nshimiyimana muse ubundi iyo ushaka kuyobora abaturage uko ushaka ubashyiraho igitugu ukica bamwe abandi ugafunga hanyuma abandi bakagira ubwoba nuko okay François nakiri Imana none kuri TV1 page Facebook page nawe nyumvira aho nibo imiryango mpuzamahanga ivuga natwe tukavuga ko ibeshya uwamujyanye yo ribu imukurikirane ti la tuyisenge eri ribu akwidasora akazi kose nyaboneka turwane ihohoterwa mu banyarwanda twubake ndu munyarwanda Patrick rero niringiye Imana avuga ati ubwo nyine wabuze ibyo ubahango ubuzuze ibifu byabo ntabwo wabana neza rero hamwe ariko urabona ko nakamara kwitangaza amakuru akamubwira iyo batabimenya eri fazi shaka Imana avuga ati ibyo yo nta Patrick nyirima ibyo yo ntaho bitaba cyane rwose mu miterere y'abanyarwanda kwangana n'amatiku nibamere kandi nta wabihindura wa kwereka hano muri kaminuza aho abadokta baherutse guterana ingumi imbere y'abanyeshuri ugasanga dokta muzima yame nyako yigisha umuntu umurusha umushahara bikaba ikibazo yewe ni hatari ibaze mugarobere mwana tandukanye urukino no kugorora transit center ni ahantu higihe gito abantu bigishirizwa imibereho mboneragihugu ndetse n'indagaciro ubupfura n'ubumuntu maze bamara gusoza ayo masomo bagasubizwa mu harikasha wagiye witonda baba ubiyobewesha ibifu byabo hano babona abantu benje ariko we nyamara ribu ni mujye mudutabara nyabuneka nkuru nziza hasani Senga Mungu Pierre avuga ati inzego zibanze zimwe na zimwe
ntacyo zimariye abaturage. Ariko mwibuke ko uyu muturage uvuga ngo Libi muta Libi uyu muturage yari yafashwe na ubundi ubugenzacyaha buragufata bwo gushyikiriza ubushinjacyaha. Yarekuwe n'urukiko, ntabwo yarekuwe n'ubugenzacyaha cyangwa ubushinjacyaha. Nuvuga ko baba bari bakimubona mu icyaha, urukiko ariko rugafata icyemezo rukurikije uko rubona n'ibintu. Ariko noneho nakomero pe, ariko izi transit center zari zikwiye kuvaho. Uwakoze icyaha agahanwa, apana gufungwa, umuntu nta tegeko rimufunga. Se sa ibi ngibi nibyo ibi tuzabikuraho, ibi bintu by'amatransit center. Bishyuye imbuto y'ibigori ariko ihinga rirangira na nyishyu. Bajye kutwaka amafaranga batubwira ngo batatuzana imbuto isobanutse, n'abantu bahagarariye byatura twahinze twaguze imbuto zidasobanutse, kandi tubu rero tubwira ngo izatuzana imbuto zisobanutse. Turasaba amafaranga yacu n'imbuto nziza ngo ubuzatabaze batwohereza imbuto. Aha, ngaho rero mukomere cyane, ntago tuvuga byinshi hano. Reka dusoze kano karagaciyemo. Mugire ibihe byiza, mugire umugoroba mwiza. Bari guhamuhaye muronke, abari mu bagereza mubasengere, Imana izabarinde kandi barinde bazasohoka amahoro. Abari mu nzu z'imbohe, mu bitaro no mu buhungiro, mubamenye mubari mu kaga bose, abari kwirukankana uturago. Umuntu wese utari aho yahagombye kuba kubera ibibazo runaka, wese Imana imufashe kugira ngo azabashe kuba ari mu mwanya we yishimira kandi anezerewe. Iyi si turi mu bibazo, u Rwanda turi mu bibazo, abari gunga kubera inzara n'ubukene n'ibindi bibazo binyuranye n'itotezwa. Ibyo byose Imana igomba kubishyira ku murongo, kandi tuzi neza ko igihe kizagera tugatsinda. Nta munyarwanda ugenda mutonoma mu gihugu cye, twese dukora ibikurikije amategeko. Imana ibarinde rero. Nimwizerwa Silva, Perezida PES imbere akurikiga ari mu Rwanda. Ikiganiro rero nakagaruka, mugira ibihe byiza.